Yego, ndagusuhuje. Icyo nkubwira ni uko rero wahageze rwose ugiye kujya uryoherwa. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi cana, aho tumenyeranye mwebweho murabizi ko gahunda ari ukwirya iminwa. Hanyuma mu guteka ushobora guteka ifunguro rya mu gitondo riryoshye ryuzuye intungamubiri kandi ukaritegura mu minota mike ndetse bitagombeye ibintu bihenze. Ufite amagi, ufite igitunguru gitukura, ufite inyanya, hanyuma ukagira n'ibirayi bibisi. Ibi ni byo tugiye guheraho tugategura ifunguro rya mu gitondo riryoshye rimeze neza. Kata igitunguru cy'umutuku, ushobora no gukoreshamo igitunguru cy'umweru. Ngiye nkoresheje icy'umutuku warangiza ukagikata neza, ugenda ukata duto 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 duto. Murabizi ko igitunguru kiryoshya ibiryo kiryoshya ibiryo, ariko burya no kukirya bitewe n'ibinyabutabire bibamo kiba cyiza ku buzima bwa muntu. Igitunguru ni cyiza, nawe ujye ugikoresha mu mafunguro yawe uteka cyangwa se mu masarade utegura. Uragikata rero duto duto, wamara kugikata ugakata n'ibindi ukeneye gukata mu byo nakweretse turi buze guteguramo, harimo ibyo birayi. Ibirayi nabyo kugira ngo muri iri funguro bize kuba bigaragara neza, ubibona avuga ati mbega ifunguro risa neza, ugenda ubikatamo duto duto, ukagerageza uburyo ubiha forume ingana. Ugenda ukata utumeze nka kibe, ugenda ukata duto duto, hanyuma byose ukabikata kugeza byose birangiye. Nkubwira nti rero wowe unyuramo ukareba izi video ukibuka no gusharinga abandi, ntukererane ubwo bumenyi, ujye usangiza n'abandi kugira ngo wakurikiye wote tufite amenye guteka n'inshuti zawe zimenye guteka, kandi bizagenda neza cyane haba mu rugo cyangwa se abo ugiye gutegurira. Turafata na ya magi amagi ayo wabona, yaba amanyarwanda cyangwa amapondezi, biraterwa n'ayo ubasha kubona cyangwa se ayo ukunda. Turayamenera mu gasahani ku ruhande, hanyuma nitumara kuyatunganya tuyakubite cyangwa se tuyavange ku buryo ubona nyine yose avanze. Genda uvanga gutya kugeza ubonye ya magi yacu avanze. Wayakuru akanoga, yego. Nari mbuzi uko mbivuga. Urayakubita nyine ukabona ko anoze, yamara kunoga ugafata n'inyanya. Za nyanya nazo turagenda tuzikatamo nk'uko twagiye dukata ibirayi nyine duto duto. Dukata duto duto, ubonye uko uzikata zikaza ari na forume imwe, byarushaho kuba byiza cyane. Ukazikata kugeza zose ubonye zirangiye. Yego. Nazo ukazishyira ku gasahani ku ruhande. Icyo dukora ni ugufata ipanu tugiye gutekamo rya funguro, tugashyiramo amavuta nk'ibiyiko bibiri binini. Hanyuma amavuta yamara gushya ukahita ushyiramo bya birayi. Shyiramo warangiza ugapfundikira, ukagenda uhindura nibura nk'iminota itanu kugira ngo bibanze bishye.
urakomeza igihe ubonye ko ibirayi byatangiye guhindura ibara bijya kumera nk'aho bihiye. Hano turashyiramo n'igitunguru. Komeza tuvane. Hano rero ukozamo ifoke ukumva uko ibirayi bimeze. Ibirayi biri hafi gushya, biri kwimanyura. Turashyiramo za nyanya. Tumaze kuvanga. Hano uri gushyiramo n'umunyu. Ndavanga. Ubundi turafunikira kugira ngo n'inyanya nazo zishye. Ifunguro ryacu rero hano riba riri hafi gushya. Ikiburamo ni ya magi twamaze gukubita, nayo turahita tuyashyiramo. Maze kuyashyiramo n'ubundi urabupfundikiye. Urabona ko ifunguro ryacu rwose riri kugenda rihinduka neza. Turavanga kugira ngo ya magi hasi no hejuru haze gushya. Komeza uvanga. Ku buryo amagi nayo ashya, inyanya zo zahiye n'ibirayi byahiye byeze ko ya magi nayo ashya. Urabona ko rwose mu masaha y'igitondo, ifunguro rya mu gitondo breakfast, petit déjeuner, wategura ifunguro ryuzuye intungamubiri kandi ukaritegura mu minota mikeya.
ifunguro ryatunganye isigaye ni ugutanga karibu ku meza. Hano rwose ushatse wavuga uti bon appétit, ubundi ukarushaho kuryoherwa. Urabona ko rwose ari ikirayi kiba cyahiye, ari amagi aba yahiye, ari urunyanya. Gahunda ni kuryoherwa. Bon appétit mwese rero, nawe uzategurira ifunguro uzambwira uko wumvise rimeze. Bye bye, ndabakunda cyane.